Ibihe byiza wakoze subscribe kuri Nyawe TV Show. Nawe turakora subscribe, iki ni igihe cyo kuba wakora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu bimwe na bimwe tugenda twa uploading. So uyu munsi rero ndashimira buri muntu wese wagize uruhare mu gukora subscribe, agasharinga ibiganiro byacu, hanyuma akajya no munyarukira muri section comment, akatwandikira atubwira ibyo tugomba guhindura muri video zacu. So Imana rero yo mu ijuru ikomeze kubahezagira, ikomeze kubahereza imigisha myinshi cyane. Uyu munsi rero ndagira ngo nifuje ko twaganira ku mugabo wamamaye mu gihugu cy'u Rwanda, ariwe Bruce Melody, ku izina, amazina ye asanzwe tumuzi ku izina rya Itahiwacu, umwana wavukiye ari Kanombe, umwana wakuze abona ikibuga cy'indege, abona kuzicara mu ndege ari inzozi ndende cyane. Ariko uyu munsi ndizera ko yazikabije. Uyu munsi ndizera ko ibyo yifuzaga byose byamaze kuba success, nubwo agifite urugendo runini cyane muri muzika. Ariko ndatekereza ko 75% k'ibyo yatekerezaga mbere akiri umwana gituye ari i Kanombe, byamaze kuba dreams, cyangwa se byamaze gusobanuka. Uyu munsi rero ndagira ngo tumuvuge ibintu bitari byinshi cyane, ariko nanone si bikeya. Bruce Melody mu by'ukuri tumuzi nk'umuhanzi ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda. Burya akantu katavuzwe n'umwe ntabwo wavuga ko ari ibintu bisanzwe. Abanyarwanda benshi cyane ubu ngubu baje ati: "Se ni uwuhe muhanzi dufite mu Rwanda ukomeye cyane?" Ukuyemo Meddy we na The Ben bakora umuziki wabo hanze y'igihugu, tuvuze ku bahanzi bari imbere mu gihugu cyane cyane, wabona ko Bruce Melody ari we muhanzi ukomeye ubu none dufite nk'itafari ry'umuziki nyarwanda. Mu by'ukuri rero Bruce Melody yagiye avugwa mu bitangazamakuru byinshi cyane, kuko mwagiye mubikurikirana cyane. Ubu ngubu yari afite tour, yari amaze iminsi ari muri Amerika, aho yari yaragiye mu guperezanta cyangwa se mu kumenyekanisha umuziki we ku ruhando mpuzamahanga, dore ko na ziriya n'iriya radiyo aherutse kujyaho muri Amerika, ya Good Morning America, ni radiyo cyangwa se igitangazamakuru abahanzi bakomeye cyane hariya muri Amerika cyangwa se muri East Africa cyangwa se b'i Burayi nabo bifuza, cyangwa se nabo ari nka dreams kuba bajya kwa kiriya gitangazamakuru. Mu by'ukuri rero dufite umunyarwanda ariwe Bruce Melody, cyangwa se Itahiwacu ku bantu bamumenye cyane. Umuhanzi wacu Bruce Melody yagize amahirwe, navuga nk'amahirwe akomeye cyane, amahirwe atigeze abona mu buzima bwiwe, kugira ngo abashe kujya kwa kiriya gitangazamakuru. Nizera ko muri Afurika cyangwa se muri East Africa havuyemo ba Davido, nibo ba Davido bande na bande na Burna Boy, nibo navuga ko aribo bantu ba mbere bagiye mwa kiriya gitangazamakuru. So ni umugisha rero ku Banyarwanda kuba twaragize amahirwe tukabona Bruce Melody agiye mwa kiriya gitangazamakuru cya Good Morning America. Mu by'ukuri rero yahagiriye ibihe byiza cyane, yahamenye ibintu byinshi cyane, ahura n'abantu benshi cyane, ahagira ibihe byiza, kuko mbega ni nk'amahirwe yagize, niko nabyita. Mu by'ukuri rero muri izi social media sinzi ukuntu twebwe abantu twabaye tugiye kubona ejo bundi tubona umuntu aritambukije ati: "Ngewe nabyaranye na Bruce Melody." Ati 2015 nibwo yarabyaranye na Bruce Melody. Bruce Melody yemera gutanga indezo z'umwana. Mu by'ukuri ngewe murabizi ko ntari mu Rwanda, ubu ngubu nibereye hariya muri Amerika. Mbanza gushimira abantu bose banyakiriye nkigera hariya State. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Hari bene wacu twagiye duhura ku kibuga cy'indege mu duce tugiye dutandukanye. Imana yo mu ijuru ikomeze kuba imigisha myinshi cyane. Nuko rero mu by'ukuri Bruce Melody mu minsi yashize twabonye umugore, ni banza bamwita ari ku izina yitwa Diane, yaritambukije ajya kuri social media aravuga ngo Bruce Melody ngo twabyaranye umwana 2015, ngo none ngo nditabaza, ngo ndatabaza kugira ngo mbashe kubona indezo z'umwana cyangwa se ibitunga umwana. Mu by'ukuri ngewe sinje ndi kuri côté y'uriya mugore cyangwa se kuri côté ya Bruce Melody. Kiriya kintu niba cyarabayeho, mu by'ukuri Bruce Melody ashobora kuba yaragikoze, sinamuhakanira. Uriya mukobwa nawe ashobora kuba ari kumubeshyera, nawe nabyo sinabyemera, keretse wenda nk'abantu bazisesengura rirengeje iryo mfite, nibo babasha kutubwira uburyo ki byagenze. Ariko mu by'ukuri bavuga yuko uriya mukobwa yagiye mu nkiko, hanyuma inkiko zitegeka Bruce Melody koko agomba kuzajya atanga indezo. Bruce Melody ntiyabikozwa, ariko nanone. Bruce Melody nawe nta kintu yatangaje kwa biriya bintu mu by'ukuri, nibura uwo mwana kuko yaramubyaye. Mu gihe cyashize rero, uwo mukobwa yavuze yuko yabyaranye na Bruce Melody muri 2015. Kuva muri 2015 kugeza amagingo aya ngaya, ubu twavuga ko umwana afite imyaka 9. Mu by'ukuri, wowe uri kureba ino video, uremeranywa n'uriya mukobwa ko Bruce Melody yamubyariye, cyangwa ni ukuza guharabika izina rikomeye mu gihugu kugira ngo iryo zina ribashe kwangirwa cyangwa se rijyeho icyasha? Ese wowe uremera yuko Bruce Melody atabyariye uriya mukobwa? Nyarukira muri section comment utwandikire koko uko ubyumva nawe, niba Bruce Melody yarabikoze cyangwa se uriya mukobwa akaba ari kumubeshyera. So mu by'ukuri rero, hano twebwe mu Rwanda, kuko iyi Rwanda ndabwizeye ni igihugu gifite ubutabera, niba mu by'ukuri koko Bruce Melody niba yarabyariye uriya mukobwa, ubwo ubutabera nabwo buzicara bujudginge, burebe koko niba Bruce Melody yarabikoze, ategekwe ibyo agomba gukora. Kandi nanone ubutabera bwacu turabwizeye, niba koko uriya mukobwa ari guharabika izina rya Bruce Melody, ubwo nawe inkiko zizicara zimanaginga, zivuga ngo uriya mukobwa arabeshya, hanyuma bagira ibihano nabo bamukatira, kubera ko nanone guharabika izina ry'umuntu witwaje inyungu zawe, hari amategeko abihanira. Bruce Melody turabizi ko ni umusitari mu gihugu cy'u Rwanda, ariko nanone ntabwo bivuze ko umuntu uwo ari we wese yagenda ngo "Bruce Melody twarabyaranye, Bruce Melody twarabyaranye." Ni ikihe gihamya ufite? Ubutabera burahari, ibitaro birahari, bafite ubushobozi bwo kujya gupimisha DNA z'umwana, bakareba ko DNA za Bruce Melody zihura n'iz'uwo mwana. Mu by'ukuri rero, ndashimira buri muntu wese. Uyu munsi ni ako gace mbanije kubasangizaho gakeya, ariko n'ubundi n'andi makuru tuzagenda tumenya arenze kuri ayo ngayo, tuzagenda tubavuga, tubabwira uko bigiye bimeze. Murakoze cyane, ndabakunda. Mukomeze gukora subscribe, mukomeze kumushyigikira, ndabakunda cyane.